Igihe Yesu yashengurwaga n'intimba z'ibyaha byacu, ari ku musaraba, yibutse umubyeyi we, na n'ubu agahinda k'umubyeyi wese kamushengura umutima. Mureke ababyeyi bashyire Yesu ibibabangamiye. Aracyabararika kumushyira abana babo ngo abahe umugisha. Babyeyi, Yesu aracyabararika, Yesu aracyabahamagara ngo muzane abana banyu abahe umugisha. Mu bana bashyiriye Yesu, yabonyemo abagabo n'abagore bazaraga ubuntu bwe n'ubwami bwa Mena. Yari azi yuko abo bana bazumva ibyo avuga kuruta abakuze benshi. Uwo Mukiza, igikomangoma cyo mu ijuru, yashubije ibibazo byabo bana kandi abigisha ibyigisho byoroshye bihuje n'ikigero cyabo. Yesu Kristo yababibyemo imbuto z'ukuri zaje gukura zera imbuto zihesha ubugingo buhoraho. Izo mbuto yababibyemo zarakuze kandi izo mbuto zihesha ubugingo buhoraho. Ubwo Yesu yabwiraga abigishwa be ngo be kubuza abana kumusanga, yabibwiraga n'abamukurikiraga bo mu bihe byose. Igihe Yesu yabwiraga iki kintu abigishwa be ngo be kubuza abana kumusanga, yabibwiraga natwe muri iki gihe, twebwe abakurikiyeho ab'ibinyejana bizaza. Abayobozi bakuru b'itorero, abapasitori n'abafasha umurimo w'Imana n'abakristo bose, Yesu Kristo aradutegeka iki? Ati mwibabuza kumusanga, mwibabuza kunsanga. Ni nk'aho yavuze ati bazaza nimutababuza. Ese wabereye ikigusha umwana? Wabereye imbogamizi umwana wo gusanga Yesu Kristo? Isuzume maze wicishe bugufi imbere ya Yesu Kristo, umusabe imbabazi maze wemerere uwo mwana gusanga Yesu Kristo. Ntimukabuze abakiri bato gusanga Yesu mubikoresheje gukonja kwanyu cyangwa se umwaga. Oya, ntimukabahe urwitwazo rwo kwibwira yuko ijuru ritababera ahantu h'umunezero muramutse muhari. Ntimukavuge idini nk'ikintu abana badashobora gusobanukirwa cyangwa se ngo mukore ibigaragaza ko bo badashobora kwemera Kristo bakiri bato. Iki kintu reka tucyumve, ngo ntimukagire ubwo mutuma abantu bibwira ko idini ya gikristo ari umubabaro. Mukibwire, ntimugatume abantu bibwira ko idini ya gikristo ari idini y'umubabaro, kandi ko umuntu usanze Umukiza agomba kureka ibintu byose byamutera umunezero. Oya, iyo Mwuka Muziranenge akaba akabye ku mitima y'abana bafatanya nawe imirimo ye. Amena. Mwigisha abana yuko Umukiza ahamagara abarebana urukundo rutarondoreka. Ntiyita ku bana bateye imbabazi gusa, ahubwo n'abafite ingeso mbi abitaho. Ariko Yesu arebana impuhwe abo bana, arabarondora akamenya uko bamera. Umukristo abasha gukorera Kristo agaragara ku Mukiza. Umukristo icyo akwiye gukora, abasha gukorera Kristo agaragara ndetse anagarura abantu ku Mukiza. Abantu bahabye akabagarura ku Mukiza, abasha kubakomeza no kubatera ibyiringiro, maze akabona barahindutse kugeza ubwo bazavugaho aya magambo ngo ubwami bw'Imana ni ubw'abameze nka bene aba. Nshuti muvandimwe, ndakurekera gusanga Yesu Kristo, kuko muri we harimo amahoro, harimo ibyishimo, harimo umunezero, harimo urukundo rutarondoreka. Yesu agaburira abantu benshi udutsima dutanu.
turaza gusoreza kuri aka kagingo kavuga ngo Yesu agaburira abantu benshi udutsima 5. Ese byagenze bite? Ngo abantu bahingutse umunsi wose, bahigitse umunsi wose bateze amatwi amagambo ya Yesu Kristo. Yari amagambo yoroshye kandi asobanutse, ameze nk'umuti umara inguma. Ibiganza bye by'Imana byari byakijije abarwayi, bihembura ndetse n'abendaga gupfa. Uwo munsi wari wabaye nk'aho ijuru ryimukiye mu isi. Muri uwo munsi Yesu yigishaga abo bantu, uwo munsi Yesu yirirwanye n'abo bantu, ngo uwo munsi ijuru ngo ryasaga nk'iryimukiye mu isi. Tekereza uwo munsi ese wari umunsi umeze ute? Kandi abantu ntibamenye igihe gihise uko kingana, nubwo bari biriwe ubusa. Ntabwo abantu babyibutse. Igihe izuba ryajyaga kurenga, abantu bari bagicaracara aho, hanyuma abigishwa babona ko icyaba cyiza ari uko iyo mbaga y'abantu yasezererwa. Benshi batagize icyo basamura kuva mu gitondo, bashatse kubasezerera kugira ngo bajye aho bashobora kubona ibyo kurya. Ariko Yesu arababwira ati mube ari mwe mubagaburira. Maze Yesu akebuka Filipo aramubaza ati turagura he ibyo kurya kugira ngo tugaburire aba bantu? Nuko Filipo yitegereza iyo mbaga y'abantu badendeshaho, maze arababwira ati nubwo twatanga idenariyo 200, agaciro kangana n'ibihembo by'umubyizi w'umuntu ukoresha amaboko, ntitwabona imigati ibahagije bona nubwo umuntu wese yafataho agace gato. Ese byagenze bite? Yesu yabajije ko muri abo bantu bose hari uwaba afite ibyo kurya. Andereya aramusubiza ati furari y'umuhungu ufite utugati 5 n'uduti 2, ariko se ibyo byamarira iki aba bantu bangana batya? Yesu ategeka ko babimuzanira. Amaze kubyakira areba ku ijuru abisabira umugisha, maze asatura udutsima aduha abigishwa, nabo baduhereza abantu bari bateraniye aho. Nuko bose bararya barahaga, bateranya ibisagutse byuzura inkangara 12. Yesu yakoze icyo gitangaza, yigisha abantu icyigisho cyo kwiyoroshya. Amen. Yaba muri iyi minsi abantu bari bafite ingeso zo kwiyoroshya, habonetse ibintu bihagije byo kunganira abantu mu byo bakeneye. Iyaba muri iyi minsi abantu bari bafite ingeso zo kwiyoroshya, habonetse ibintu bihagije byo kunganira abantu mu byo bakeneye. Nyamara kwihugiraho no gutegekwa n'inda byateje bamwe umurengwe, abandi birabakenesha. Urumva impamba yoroheje yahagije abo bantu benshi bari bananiwe kandi bashonje. Yerekanye imbaraga z'Umukiza n'uburyo yita ku bantu mu bintu rusange bakenera muri ubu bugingo. Umukiza ntiyasezereye abamukurikira imibereho y'iraha, ahubwo ijambo rye ryasezeranye ko bazahabwa ibyo bakeneye. Amen. Kandi yanabasezeranyije ko azajya abahora bugufi kugira ngo abahumurize. Iyo mbaga y'abantu imaze kugaburirwa hasagutse ibyo kurya byinshi, Yesu ategeka abigishwa bati nimuteranye ibisagutse kugira ngo hatagira ikintu gipfa ubusa. Yigishije ibintu bibiri: nta gikwiriye gupfa ubusa
kandi ntawe ukwiriye kwirengagiza ikintu cyose cyakunganira ikiremwamuntu. Nta muntu ukwiye kwirengagiza ikintu cyose cyakunganira ikiremwamuntu, nta n'igikwiriye kugira ute gupfushwa ubusa. Mujye muterateranya ibyo kunganira abashonji bo ku isi. Dukwiriye guterateranya twitonze umutsima mvajuru, nta n'ikintu na kimwe Imana yaguze gikwiriye gutakara, nta n'ijambo na rimwe yavuze rikwiriye gukerensa nicyo ayo magambo avuga. Nta n'ijambo na rimwe rikwiriye gukerenswa. Kristo yahoraga yisunga se, natwe niko dukwiriye kubigenza. Nkuko Kristo yahoraga yisunga se ari mu isi, niko natwe dukwiriye kubigenza nk'abafite umurimo muri iki gihe, nk'abitwa ko turi abana ba Kristo, kandi tukaba turi ubwoko bw'Imana. Igitangaza cy'imigati kigisha abantu kwisunga Imana. Kristo yari mu butayu ari kumwe n'abagabo 5,000. Abagore n'abana icyo gihe ntabwo bari babazwe. Kubera amatsiko, abantu benshi bazaga ahari, ntawabararitse. Igihe cyose bazaga aho Kristo ari, nta muntu n'umwe wabararitse. Ariko nyamara yari azi ko bashonje, ko bari kure y'iwabo, kandi ko bwije. Uwari waramaze iminsi 40 mu butayu atarya, kubera bo ntiyajyaga kubemerera gusubira iwabo bashonje. Mbega impuhwe n'urukundo Kristo agirira abantu! Yesu yisungaga se wo mu ijuru kugira ngo amuhe ibyo kunganira abababaye. Igihe tugeze mu mpatanwa, tugomba gusaba ubufasha Imana nyir'ubutunzi bwose. Amena. Igihe tugeze mu mpatanwa z'ubuzima, igihe tugeze mu bitugoye by'ubuzima, tugomba gusaba ubufasha Imana nyir'ubutunzi bwose. Imana ni nyir'ubutunzi bwose. Nta kintu kiri mu isi kitari icyayo. Ishobora kuduha ibyo tutabona, ndetse tutabona n'aho bishobora gukomoka. Aho amaso yacu atareba, amaso y'Imana ababona. Muri iki gitangaza cyo Kristo yahawe na se, yagihaye abigishwa be. Abigishwa bagiha abantu nabo bagishyira bagenzi babo. Bityo rero abantu bose bunze ubumwe na Kristo baba umuyoboro umuhuza n'abantu. Abantu bose bunze ubumwe na Kristo, baba batoranirijwe kuba umuyoboro umuhuza n'abantu. Urumva byahereye kuri Yesu aha abigishwa abantu bari bari aho bajyanira abandi bose bo mu midugudu ndetse n'abandi babakikije. Igihe abigishwa bumvaga Umukiza ababwira ngo mube ari mwe mubagaburira, barumiwe. Baribaza bati, ubu se turajya mu birorero guhaha ibyo kurya? Ariko Kristo arababwira ati, mube ari mwe mubagaburira. Abigishwa bazaniye Yesu ibyo bari bafite byose, ariko ntiyababwiye ngo bicare bafungure. Yabategetse guhereza abantu. Sitepu ukuntu zakurikiranye, ibyo kurya byakomeje kwiyongera mu biganza bya Kristo. Abigishwa be ntibamutegeraga amashyi ngo abure kuyuzuza. Utuntu duke twarabahagije bose. Igihe imbaga y'abantu yari imaze guhaga, nibwo abigishwa basangiye na Yesu ibyo kurya bohererejwe n'abo mu ijuru. Ng'igihe imbaga y'abantu yari imaze guhaga, mwumva aka kantu neza, ng'igihe imbaga y'abantu yari imaze guhaga, nibwo abigishwa basangiye na Yesu
ibyo kurya boherejwe n'abo mu ijuru. Yesu n'abigishwa be ntabwo bariye mbere y'uko iyo mbaga y'abantu irya, ahubwo bariye nyuma yabo bamaze guhaga. Iyo tubonye abahanya n'imbabare bamerewe nabi, kenshi turashavura tukibaza tuti amikoro yacu make yamara iki ku bukene bungana butya? Finki, mbese ntitwategereza umuntu ufite ubushobozi bukomeye ngo azabe ari we uyobora uyu murimo? Mbese ntitwategereza umuntu ufite ubushobozi bukomeye ngo azabe ari we uyobora uyu murimo? Niko twebwe twibwira. Kristo aravuga ati mube ari mwe mubagaburira, mwebwe mube ari mwe mubagaburira, mukoreshe amikoro n'uburyo mufite, muzanire Yesu imigati yanyu. Nsubiremo aya magambo, iyo tubonye abahanya n'imbabare baremerewe nabi, kenshi turashavura tukibaza tuti amikoro yacu make yamara iki ubukene bungana butya? Mbese ntitwategereza umuntu ufite ubushobozi bukomeye ngo azabe ari we uyobora uyu murimo? Kristo aravuga ati mube ari mwe mubagaburira, mukoreshe amikoro n'uburyo mufite, muzanire Yesu imigati yanyu. Nubwo amikoro yanyu yaba ahagije kubagaburira umuntu umwe gusa, ibiri mu biganza bya Kristo. Bibasha guhaza benshi. Mutange ibyo mufite, Kristo azongera izo mpano. Amena. Nitumwisunga tuzagororerwa gukiranuka. Nitwisunga Kristo tuzagororerwa gukiranuka. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Ngo kandi rero Imana ishobora kugaburira, Imana ishobora kubagirira ubuntu cyane kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose, mufite ibibahagije muri byose. Ihumu iby'imbuto n'imitsima yo kumugaburira niyo izabaha ibongerera imbuto mwabibye. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Kristo adushoboze kandi aduhe kumva amagambo neza, adutere umutima w'urukundo, aturinde inarijye ndetse no kwikunda, aduhe gusangirana na bagenzi bacu, ndetse aduhe umutima mushya muri twebwe, aduhe gukunda umurimo we, maze Kristo nagaruka agasanga twaramukoreye, hamwe njyewe namwe azatubashishe kandi azatujyane mu ijuru yaduteguriye. Nibyo mbasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze Mwami Imana ishobora byose, byiringiro by'umugisha, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Twishimiye neza n'urukundo rutugirira, uko bukeye n'uko bwije uhabwa icyubahiro. Mwami Imana ishobora byose, uri igikomangoma, uri igitare, urashoboye, izina ryawe nirishimwe. Wishimiye amagambo meza wemeye kugira ngo twige muri aka kanya, ndakwinginze haba njyewe ndetse n'abandi bayumva,